tubahaye ikaze mwese mudukurikirana hano ku Ishimwe Media. Tunabashimira kuba mudukunda, abakoze subscribe, share na comment. Mu by'ukuri kenshi mutugaragariza urukundo cyane. Rero aha ngaha turi muri studio aho twabazaniye umutumirwa udasanzwe. Nizere ko ari buze kuduha amakuru akenewe cyane cyane muri iki gihe, aho benshi bayafiteho urujijo rwinshi cyane bayibazaho. Ubu rero ndibaza ko urujijo rugiye gushira, abantu baranyurwa cyo bita kunyurwa n'amakuru agiye kuvuga iwa hantu. Rero reka abanza twibwire uwo ari we, kugira ngo dukomezanye ikiganiro. Murakoze cyane. Ya barakoze cyane Ishimwe Media, twabishimiye cyane. Amazina ni Peter Bihozagara, ni amazina yanjye. Murakoze cyane Peter Bihozagara. Yego, turakunezerewe cyane. Uri umugaragu, uri ingaragu cyangwa se urubatse? Njewe ndi ingaragu. Bo hariho urujo rw'abantu amaze iminsi bibazaho. Hari interview wigeze utanga ndetse n'indirimbo kuvuga ko wewe uri Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo tumuzi nka Yesu umwe, umwana w'Imana Imana yatanze ikamutuma mu isi kugira ngo aze acungure abari mu isi kubw'ibyaha byabo. Hanyuma uje nawe ngo uri Yesu. Uri Yesu uwuhe, umwana wande? Urakoze cyane, ni ikibazo cyiza kandi ni ikibazo tugenda tugarukaho. Ese umuntu ashobora kwibaza ese tukigarukaho kubera ko kitumvikanye? Ni ikibazo kubera ko urabona abantu ari byo bagiye bakira, so bakibwira yuko ariko kuri, ariko kubera ko byamaze igihe muri bo kugira ngo impinduka ihite garagariraho, ntabwo bishobora gushoboka. Ni ukuvuga ngo hasaba persistance yo kumva ibyo tuvuga kugira ngo bibashe kwimbura uwo muzi w'ikinyoma abantu bamize muri bo. Yego, twebwe kuvuga ngo turi Yesu, uretse ko ntarigera mvuga ngo ni njyewe Yesu gusa. Icyo kinyoma, excuse me, yego, icyo kinyoma waruvuze ni ikihe? Abantu bize cyangwa se waruvuze ngo Yesu Kristo umwe uwo twumvishije abandi bamuzi nk'umuzungu kandi atari byo. Ni ukuvuga ngo yego, Yesu Kristo arahari kandi turamwizera kandi tumubona mu ijambo rya mu ijambo dusoma mu ijambo ryera. Yesu Kristo ni ubwiru bwe, iwe ubwiwe ni ubwiru. Sorry, ni telefone nyine yari nderanje buke. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ubwiwe ni ubwiru, ni ukuvuga ni ubwiru buhishe. Ni ukuvuga niyo mpamvu yavugaga ndi ukuri ariko muzamenya ukuri. Iwe ni ukuri ariko akababwira muzamenya ukuri. Ni ukuvuga ngo ukuri ni processes, is a process, ni processes tuvana muri etape tuja mu yindi kugira ngo tukumenye. So nimba yari ukuri kandi akadusezeranya umwuka hejuru y'ukuntu turi Yesu, urumva byabaye urujijo kubona umuntu kanje wavutse ejo bundi narangiza ngatangira kuvuga ngo turi Yesu Kristo. Urumva ni ikintu gikanganye mu bundi buryo, ariko kinateye n'ubwoba ari kubyisenya. Ko ndamajugunya kubona umuntu wiyita Yesu. Ni ukuvuga ntabwo twiyita Yesu tubikuye ahandi, ahubwo tubikura mu ijambo ry'Imana. Yesu Kristo aza yaje nk'ubwiru, yaje nk'ukuri, ukuri kuzuye ariko guhishe. Niyo mpamvu yavuze ngo ndukuri ariko muzamenya ukuri. Ni ukuvuga ngo yari ukuri ariko guhishe. Aravuga ngo uwo mwuka naza ngo azabayobora mu kuri kose. Ni ukuvuga hari ukuri hakaba n'ukuri kose. Ntabwo bivuga ngo igihe Kristo yari ukuri ntabwo ari ukuri kose. Yari ukuri ariko kutavuguruye mu bwuzure bwako cyangwa kutageze ku gasongero kuko kuri kugira ngo kubashe guhishuka. Ariko uwo mwuka amaze kuza yaraduhishuriye, yaje kutumenyesha yuko Kristo yari umubiri umugize n'ingingo nyinshi, kandi nta ngingo nta mubiri ushobora kubaho atariho ingingo, kandi izo ngingo zigize uwo mubiri zitwa izina rimwe ari we Yesu Kristo. So ni akabuto kamwe kavuyemo imbuto nyinshi.
kitwa Yesu Kristo ari byo Yesaya yavuze neza mu gice cya 53 ku murongo w'icumi aho bibiri tugira neza ngo namara gutambwa nk'igitambo ngo azabona urubyaro rwe ruzakomeza kubaho ni kuvuga nitwe urubyaro rwa Yesu Kristo cyangwa nitwe urubyaro ari ka kabuto kamwe kahindutse imbuto nyinshi gakomeza kubaho kuriya muntu umwe wagaragaye noneho akaba yaragaragariye mu ngingo nyinshi cyangwa mu bwinshi bwe ari byo twita Elohim nuko turi Yesu Kristo nuko uvuga ngo urya Yesu Kristo yarafite ubushobozi bwo kubumwe akagira n'ubushobozi bwo kwishanyagura akaba mwinshi adatakaje icyaricyo yego ibyo byo kwishanyagura mugani wawe Yesu yigeze abivuga ko ntabwo yigeze asezeranya abantu ko bazageraho bitwa Yesu Kristo ahubwo yaravuze ngo umwuka wera ni uzabahishurira ya ukuri kose sadirike wewe uko kuri rero niko wagize gute nuwo mwuka rero wawugihishura waragushuriye wewe hanyuma rero ubona ko uza gusanga uri Yesu Kristo ntabwo naje gusanga ko turi Yesu Kristo kuko ntabwo ari ibintu byabereye mu nzira ahubwo niyo kamera yacu ni naryo soko ryacu ntabwo ushobora kuba Yesu Kristo kubera ko wasenze cyane ntabwo ushobora kuba Yesu Kristo kubera kuri mwiza mu shusho ahanze hagaragara ntabwo ushobora kuba Yesu Kristo kubera kuvuka mu muryango wari wo wese ariko ibyo duhamya ni ibyanditswe usomye mu Baefeso igice cya mbere ku murongo wa kane bibiri iratubwira ngo yadutoranyije isi taraba muri Yesu Kristo yadutoranyije gute Kristo yari ameze nk'ikintu runaka none adutoranya mu bitekerezo bye icyo bishaka kuvuga nitwe tumugize mbere yuko nisibaho nitwe tugize uriya jambo wahozeho uriya jambo wahozeho agizwe n'ingingo nyinshi kandi izo ngingo nyinshi ni nazowe mu kuvuga ngo ntabwo ari ikintu cabereye mu nzira ni ryo soko ryacu mbere yuko nisibaho turiwe okay nkawe rero yego abantu bose iyo ubonye mugenzi wawe umuvandimwe wawe umuntu uriye mu murimo nkawe wamukorana ya ubita abandi ibo mbita mu mazina yabo kubera ko kubwira umuje uvuze nyine abantu benshi bakunda kumenyita ngo Yesu ntabwo ari ikintu kinshitura ntabwo ari ikintu kinzamura santima ntabwo ari ikintu numva ngo ari ikindi banyise icyo ntari cyo ni ibintu bisanzwe wanyita Pita wanyita Yesu ni ukuvuga ngo nicyo ndico ntabwo kiba kubera ko bakivuze batana kivuga naje ntakivuga ni kamere urashobora kwita mugenzi wawe Yesu jewe abirashoboka ashobora kumwita kuko niko bibiri ivuga ya sadirike muri wewe nta mupagani nta mukristo ya ntabwo navuze ngo buri muntu wese ku isi ni Yesu icyo nshaka kuvuga ntabwo buri muntu wese ari Yesu Kristo mwisi ntabwo ari umuntu wese uri Yesu Kristo mwisi kuko ntabwo ari abantu bose bahoze ku isi tararemwa abahozeho ni nabo we so ntabwo ari abantu bose kuko muri bibiliya tubona abantu urumva muri iyi si hariho kategori z'abantu babiri hariho abantu ba presenting ubwami bw'imana muri iyi si hariho n'abantu ba presenting ubwami bwa satani ni ukuvuga uko imana ikorera mu muntu ni nako satani akorera mu muntu so hariho abantu b'imana hakaba n'abantu ba satani kandi abo bantu imana ituyemo ni nayo bo ya okay sadirike mupagani utarizera Yesu Kristo ibyo zina ntakuriye kugita ntabwo mvuze ko atagomba kuryita kuko natubwacu twari mu byaha nabanje kuba umunyabyaha nisanze mu byaha ariko ntabwo ari ibyo tangiriro rya kamere yanje nahoze ndi umukiranutsi kubera gahunda y'ubumana gushaka kwerekana kamere yayo y'ubucunguzi yemera ko ingingo zayo zija munsi y'icyaha umva no kubwira ikintu kimwe ntabwo turi abanyabyaha kubera ko twakoze ibyaha kugira ngo twitwe abanyabyaha ahubwo twashizwe munsi y'ububata bw'ibyaha kugira ngo dukore icyaha kugira ngo twitwe abanyabyaha so kubera gahunda runaka yari ihari tubisomye mu Baroma 8:18 ku murongo wa 20 utangira ku murongo w'19 ugasubira kandi ugabisoma mu Bagalatiya ibice bitatu ku murongo wa 22 bibiri twere ku kuntu Imana yashize bibiri tubwira ukuntu Imana yashize urubuzaro cyangwa yashize ibyaremwe byose munsi y'ububata bw'ibyango kugira ngo ibashe kwerekana kamere yayo y'iki yo gucungura ni ukuvuga ngo abakiri mu ruzaro shaka unyumve abakiri mu byaha batarisobanukirwa ntabwo bivuze ko batakaje ntabwo bivuga ko batakaje iyo kamere iri desactivated
cyangwa iraryamiwe na kamere itari kamere y'ubumana ariyo kamere ariyo kamere niko nigute nabyita ariyo kamere ya muntu wa niko nshobora kubyita so nokuvuga ngo igihe wakiri ijambo ry'Imana ari bwo buntu bw'Imana mu activa iyo kamere ariyo kwizera kwahishwe mu baguhawe sitarabaho rero akakira kaza muri reconnaissance cyangwa kaza muri consciousness cyangwa kaza kwitahura uwari we biciye muri iyo kamere nokuvuga ngo ni ikintu kiturimo kubera gahunda runaka keretse tuvuze hejuru iyo gahunda yego nokuvuga ngo abantu bari mu byaha ababirimo ariko ntabwo ariyo kamere ya nubundi byewe ntabwo mbwiriza icyaha message ya Kristo nibwiriza imbaraga zihishe muri kamere yawe nyakuri ishobora kumira ibyo byaha ariko icyaha uziko gihari icyaha kirahaba icyaha kirahaba kuko tubibona muri Bibiliya ariko hari ibyo abantu bakunda kwitanga ubusambanyi kubesha iki shaka unyumve neza gusambana kwiba kureba ibitarebaga shaka unyumve izo ni ramification zica ari to nshaka gusobanura ramification shaka kuba tabyumva nibyo ngiye kuvuga ni kuvuga ngo ushobora kugeta n'utwana ni bishamikiye kucahanya kure ni ka manifestation y'icyaha ariko icyaha ubwaco kiriho keretse ushaka ko tuvuga kucaha icyaha kiriho reka mbivuge we icyaha rico icyaha ubwaco ushaka unyumve nukwibagirwa ko mu mwuka kwibagirwa iki kwibagirwa icyuricyo igihe cyose utari muri consciousness cyangwa igihe cyose utari mu bitekerezo by'icyuricyo tukora nk'ukuri cyinzi nibamvishije igihe cyose utari muri consciousness y'uwuriwe ukora nk'umuntu sinzi kundi nabivuga ukora nk'uko utari uziko umukiranutsi uziko ubukiranuka kw'Imana iko ari wowe uziko umuziranenge ntabwo ukora icyaha so rero abakora icyaha ni abatazi yuko ari abaziranenge ni abatazi ko batoranyijwe isi itarabaho ni abatazi ko bafite ubumana muri bo ni abatagendera mu bitekerezo bikomeza kubibutsa kuko Bibiliya iratubwira ngo ngaho muhinduke indani renew the new man within you. Nukuvuga ngo urya muntu mushasha muri twe dukomeze tugendere mu bitekerezo. Nukuvuga ngo kugira ureke icyaha cyangwa kugira ngo n'utu twana two navuze kw'ibyaha dushamikiyeho gusambana kubesha kwiba kugira ngo utibyo byose uburyarya ibyo byose. Kugira ngo ubikore ni gihe shaka uve ni gihe muri wowe mu buryo bw'umwuka aho ni izindi dimensiyo dushobora kuvuga utaba ubitekereza uri turaba transformed ntabwo ari ukuvuga gusa ngo kuba transformed hariho kuba transformed ni processes kuba transformed ni processes ariko icyo nshaka kuvuga hano igihe umuntu akora icyaha nigiye nicyo twita spiritual amnesia indwara yo kwibagirwa yo mu mwuka icyo nicyo cyaha cyo kwibagirwa kamere yawe kuri umukiranutsi kwibagirwa kuri umukiranutsi cyangwa uti kwibagizwa kuri umukiranutsi icyo nicyo cyaha nacyo twakivuga dushaka kuja muri detail ariko ni ikintu kirekire cyane okay murakoze cyane hanyuma imyize mwebwe kwanza abo mufite idini sinzi icyo ushaka kuvuga aba Yesu mwebwe muri aba Yesu hari umuhungu w'inshuti yanjye iwe yaravuze ngo si ngombwa ko muvuga ariko niba dukurikirana arabyumva iwe yaravuze ati njyewe sinkiri umusita sinkiri umugorora njyewe ndi umuyesu ngo ntimumvugire ibyo ndavuze noneho rero aravuga ati njyewe kubera kwizera Yesu Kristo no kumukunda nuko ari inshuti yanjye zose ariwe mbitezemo njyewe ndi umuyesu uwo ni we hanyuma wewe ariko hagati aho ngaho itorero akagira itorero abarizwamo ndetse n'umupasitori hanyuma wewe mwebwe mufite itorero mufite kominote ndabyumva twebwe Bibiliya iratubwira ngo aho babiri
bateraniye kubera Kristo kubera Imana ngo nayo iri kumwe nabo. Cyo ni igipande abantu batarigera basobanukirwa. Benshi bateraniye munsi y'izina, tuvuga amazina, reka mvuge nk'aya mazina ari internationale cyangwa ibintu nyine biri so wide nyine biziranwe, hariho nk'aba katolika, hariho nk'aba islam, hariho nk'aba zayoni, ba zayonist, hariho nk'aba methodist, hariho ya konotwana cyane, hariho nk'aba nk'aba buddhism cyangwa ba buddhist. Ni ukuvuga ngo bateranira munsi y'iryo zina turi abakatolika. Urumva bateranira mu zina turi abakatolika. Ariko rero tubona ngo aho bateranira kubwa izina ryande rya Yesu Kristo mu izina ry'Imana. Kandi Bibiliya ikatubwira neza muri Yesaya ngo Imana irimo irashaka ubwoko buyitirirwa. Ni ukuvuga twebwe duteranira mu izina shaka unyumve ryayinde rya Yesu Kristo, duterana nka assembly ya Yesu Kristo cyangwa assembly of God. Cyangwa niteraniro ry'Imana, niteraniro ry'ubumana, duterana nk'Imana. Ariko dufite aho duteranira, duterana nk'Imana, dufite aho duteranira. Rero mbajije ejo y'itorero ikanisa, yego hariho amakanisa, ama denominations cyangwa ama organization, niko ushobora no kubyita mu yandi magambo. Ibyo ni man-made thing cyangwa ni ibintu abantu bikoreye bihimba. Ibyo ntabwo mbyizi, ni amakuru y'abandi. Ariko icyo nzi z'umubiri wa Yesu Kristo udashobora gushanyagurika, udashobora ubundi Kristo. Ibyo by'amakanisa menshi ntaho tunabibona muri Bibiliya. Tubona umubiri wa Yesu Kristo udashobora kugira gute udafite ibibazo nk'ibyo. Ibyo bindi amakanisa afite ya nuvuga ngo wewe aho uteranira every time igice cyo cyose uburi mu materaniro ubundi nitwebwe turi iteraniro ya. Ariko ntabwo bivuze ko tudashobora guterana n'ayandi materaniro. Ni ukuvuga uto usobanuye ko uri iteraniro, naje ko ndi iteraniro, ni iteraniro ryateranye. Aho ratuzinze kabisa. Hanyuma yego yego, hanyuma hari imyizerere iratandukanye. Imyizerere yanyu hari cyo bita tamyizere, ari cyo ushaka no kuvuga tamyizere nyinshi haba. Igituma abantu bavuga gutyo nuko bigishijwe nabi muri Bibiliya. Tamyizere nyinshi haba. Usomye mu ba Efeso ibice bine ku murongo wa karindwi ngo hariho kwizera kumwe umwami n'umubatizo. None icyo kibazo uri kumbaza sinza wa ugikura kubera ko nta myizere myinshi haba. Myizere hari keretse y'ibihimbano. Yego. Myizere twayivugamo mu buryo bwishi. Okay, nk'ukuntu abantu bafata ibintu. Ariko kwizera ntabwo ari ikintu. Okay. For example, hari nko kuvuga hari ikintu nigeze numva gato sinzi ko wigeze ukivuga, sinzi ko wewe ushobora kuba ufite amakuru kujyanye nacyo. Tubita poligami. Yego. Hajya poligami n'umugabo ushaka abagore. Poligami nyine urumva ni ubwinshi umugabo gushaka abagore benshi. Okay. Icyo kintu urashobora kugisobanura ngo tubone abantu bafiteho confusion nyinshi. Urabona nko muri communities zitandukanye abantu bafite abapfakazi, aba babagore, kandi bafite aba bagabo. Yeah. Bakaye bo akaba ataba adashobora gushaka. Yego. Undi mugore kubera ibyo nakubwiye nyine imyizere. Yego. We abona ko ari icyaha. Yeah. Kandi natwe niko tubibona. So wewe rero ukaba uvuga ibyo bintu wabitangaho ibisobanuro byibuze abantu bakaba nk'abava muri confusion. Okay. Ni ikibazo cyiza. Mbere yuko tugira icyo twakomerezaho, reka mbaze nsome hano igipande kimwe nimara nasenge kugira ngo dutangire. Kubera ko nyine yari nka introduction. So reka dusome hano muri Bibiliya. Dusome ni Yohana 1:8 ku murongo wa 32. Aravuga ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Ni ukuvuga ni ukuri gushobora kubatura. Mwami turagushimiye icyubahiro n'icyaha gukomera no kwawe. Turagushimiye kuri uyu mwanya. Reka ijambo ryawe ribashe kuza mu bushake bwawe kandi ryakirwe nk'uko ushaka. Reka intore zawe zitataniye
mwisi zibashe kwitahura zigarukane kamere zahoranye n'isi taraba kuko kamere yacu ntabwo turi abanyabyaha turi abakiranutsi ijana ku ijana turi ugukiranuka kw'Imana nitwe buntu bw'Imana nitwe mbabazi z'Imana nitwe rukundo rw'Imana reka bibonere muri ibyo kuko nibyo bibaranga dusenze tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo amen amen yeah. So urakoze cyane ikibazo ni cyiza cyane hejuru ya polygamy ariko ku mugabo kugira abagore benshi icyo ni ikintu urebeze no kuri social media cyangwa ku ma platform atandukanye usanga ari ikintu abantu bavugaho buke kuko ni ikintu kinini kandi kigoye gutahura kubera ko ukuntu canditswe muri Bibiliya ni ikintu kigoye cyane utangiriye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe ni ikintu kigoye cyane gutahura ari nayo mpamvu abantu bacinya kukivugaho n'abandi bakakivuga kuko bitari kubw'impamvu zo kugira ihishurirwa ridahuye n'ijambo ry'Imana rivuga ni ukuvuga ngo hano hanze hariho amakuru menshi abivuga hariho hariho abantu benshi cyane bafite ibyo bubakiyeho mu gihe babisobanura benshi cyane bakanubakira kubw'impamvu z'inyungu zabo ariko icyo dushaka kureba kuko bajije polygamy ni ukuvuga ngo polygamy cyangwa umugabo kugira abagore benshi abundi reka mbaze mvuge kino kintu hari ico bita mu mvugo nk'icyongereza cyangwa mu Faransa ari ico bita polygamy hakaba ico bita monogamy hakaba ico bita polygyny hakaba n'ico bita polyandry ni ukuvuga ngo polyandry cyangwa ntangiriye kuri monogamy ni igihe umugabo umwe afite umugore umwe polygamy ni igihe umugore umwe ni igihe umugabo umwe afite abagore benshi aha twaja kuri polygyny aricyo kimwe na polygamy polyandry ni igihe umugore umwe ashobora kuba afite abagabo benshi so tugiye kureba rero muri ibyo bine mvuze ariko ariho nibindi ariko bino nibyo majere cyangwa nibyo bizwi cyane cyangwa ni nabyo abantu bakunda cyane kuvugaho reka aribyo tubasha kureba ni ukuvuga ngo monogamy cyangwa umugabo kugira umugore umwe ntabwo ari icyaha pe kuko warumbajije se umugabo kugira abagore benshi ni icyaha nicyo warubajije ariko reka tubanze dutangirire no kugira ngo tugire ku benshi ese umwiho biremerewe kubera ko muri Bibiliya araho tubona Yesu Kristo bigeza kumubaza aravuga ngo hariho inkone ariyo a castrated person or a eunuch person ni umuntu nyine inkone ndango murabyumva ari bamwe bagizwe gutyo kubera utuziba bamwe cyangwa ari abantu cyane wasanga bacunze nk'abami cyangwa abamikazi ugasanga ni inkone muri ubwo buryo ariko ugasanga ari abandi bigeze gutyo kubw'ubwami bw'Imana umwe muri bari we Paulo hakabaho n'abandi bavutse gutyo sibyo so rero tugiye muri monogamy ntabwo bivuze ngo ni umuntu wese ushaka muri isi ariko ntabwo bivuze gushaka ni bibi kuko gushaka ni umugisha mu gihe washatse neza mu buryo ijambo ry'Imana ritwemerera so ntaraja muri Bibiliya katwe cyane abirabura cyangwa nkuko nyine mbivuze umuco wacu tugarutse mu muco kera bashakaga abagore benshi muri ETS ni ukuvuga ngo bashakaga abagore benshi cyane noneho ubutumwa babuzanye bibwira ko bazanye ubutumwa ariko atari ubutumwa koko kuko ntacyo twaje gusangamwo bamaze kuza basangaga umuntu afite nk'abagore bane batatu bane batanu kubera ihishurwa bari barazanye cyangwa revelation bari barazanye ugasanga babwiye umuntu wowe itoranya umwe mu bagore bawe urumva nimara kubera ko shaka ko tubana kugira ngo umwe mu bagore bawe ari ukubera umugore kubera ko wakiriye agakiza kubw'impamvu z'ibyanditswe bahagararaho akaba ari byo bakoresha kugira ngo babumvishe ibyo bintu so abantu benshi bama bakurana iyo myumvire y'uko igihe umuntu afite abagore benshi ariko ntabwo ari abantu bose babyumvishije nawo bashatse guhindura bamwe kubera ko ari abantu bagihagaze kuri culture africaine ari abantu bagiye bihagazeho udashobora kumubwira ibyo bintu abyumve
kandi igihe basanze basokuru na basokuru na basogokuruza bafite ibyo bintu ntabwo bivuga ko bafata abagore babona wasangaga ahubwo bafitanye n'urukundo harimo urukundo afite abagore bane kandi bubahana bamezeho neza ariko ntabwo bivuga ko ari bose babafatagaho babafataga neza kuko umuntu ashobora kugira umugore umwe nawe ntamufateho ntamufate neza akagira ugira umwe akamufata neza so no kuvuga ngo icyo gihe rero bumvisha abantu yuko kugira abagore benshi mu gihe wakiriye agakiza ako gakiza kabo ariko atari agakiza ko ngiye mvuga ngo bisobanura ko igihe wakiriye agakiza ufite umugore ufite abagore benshi ugomba kugira umwe uko niko abantu baje kwakira iki impinduka abantu nyine bakira ubwo busobanura bumeze gutyo ariko se bibiliya ariko nari ngiye kuvuga impamvu babikoraga impamvu igihe abantu batuzanira ubutumwa babuzana muri ibi bice byacu ntabwo gusaba zari birimo n'ubukundo tuzanabivugaho hejuru ya Liberation of Africa cyangwa sinzi uko tunabyita ukuntu Africa izigobotora izava aho bayishize ariko atariho Imana yayishize ibyo nibyo twabivugamwo ni ukuvuga ngo hari icyo bari bagamije kugira ngo bumvishe abanyafurika yuko igihe ugize agakiza kugomba kugira umugore umwe ese ariko Bibiliya itubwira iki abantu benshi cyane mu madini ahari bahita bakwereka ibyanditswe bakakubwira urabona muri Bibiliya Imana yaremye umugore umwe n'umugabo umwe no kuvuga ngo umugore yavuye mu mugabo tubibona muri mu itangiriro ibice bibiri ku murongo utangiriye ku murongo wa 20 na kabiri aho ngaho 20 umanuka ukageza hafi ku kwa 25 urwo rubavu ya uwiteka Imana yarugiye ni byiza kunabibonye ya ihindura umugore imushira uwo muntu ya ari we mugabo ya ari we Adamu yes ya uretse ko gukitaremye itamukuyemo abagore benshi ni ikibazo cyiza ubajije kandi iyo niyo ico nico kibazo abantu bakunda gukoresha bumvikanisha yuko bumvikanisha yuko umugabo akwiriye umugore umwe waje kubanza kureba turaza kureba ese kugira umugore umwe n'icyaha kugira abagabo benshi n'icyaha kugira abagabo kugira abagore benshi n'icyaha kugira umugore umwe n'icyaha kugira abagore benshi sicyaha ese kugira umugore umwe sicyaha ibyo nibyo turi buze kureba aha yes ni ukuvuga ngo aho usomye gutya ngo imukuramwo ukuramwo urubavu cyangwa ikura umugore mu mugabo maze Yesu Kristo usomye muri Matayo ibice 19 iravuga ngo ikimana yunze kiyakagira uzagira gute uzagitandukanya ni ukuvuga ngo nimba ikimana yunze hakagira uza kugitandukanya ntabwo ari Imana nyakuri ntabwo ari Imana iba yagize gute iba yacunze kuko ikimuzwe n'Imana rurema ntabwo kigomba kugira gute gutandukanya ntawushobora kugitandukanya sizi niba turi kumvikana ariko turebze Adamu na Eva mbere yuko Eva yitwa Eva bose bitwaga Adamu sizi niba tubiziranye sizi niba mubizi usomye muri Genesis usomye muri Genesis cyangwa itangiriro gatanu usomye muri King James Version gatanu urumva kuri igice cya gatanu ku murongo wa kabiri Bibiliya iratubwira ngo maze bitande ibita Adamu ni ukuvuga ngo Adamu wa mbere yitwaga nde bose bitiranwaga nde bitiranwa izina rimwe ariko Adamu bamaze gutakaza cyangwa icyo bari bafite kimaze kubahurubuka iryo zina umugore kwitwa nde kwitwa Adamu ryahise rihinduka yitwa Eva Eva bisobanura ngo umugore mother of all living cyangwa umugore w'ibiremwa byose ibiye biremwa nibyo turi buze kureba so ni ukuvuga ngo Imana imaze kuremera Adamu umudamu uwo mudamu ni Adamu wavuze ngo abaye akarako mu mara yanje ngo akagufuka ko mu magufuka yanje ngo ndetse ngo abaye tubaye umwe mu mubiri ariko ntabwo bibiri tubwira ngo babaye umwe mu mwuka
ariko ntabwo mvuze yuko batari umwe mu mwuka ndimo ndavuga ibyo bizabaye aho precisema ibyo ibyanditswe ariko ni ibintu bitangaje uziko Adamu na Eva kuko bibiri tubwira ngo Imana yuze iko atari mariage cyo nicyo tugiye gutangiriraho Adamu na Eva ntabwo yari mariage ubyumve none uri kuntegera Adamu na Eva Imana yabuze kuko Imana yuze ta ushobora kukigira gute ta ushobora kugishira mu ico ese yoba Eva na Adamu cyangwa bakitwa Adamu yoba ari ikivanze muri bo kigatuma tuvuga yuko atari Imana yabateranyije eka tubire hagata aho ngaho uravuze ngo ntabwo ari Imana yabuze ntabwo ari Imana yabuze papa si Imana kubarema cyangwa se kurema Eva imukuye muri Adamu ya papa si yayo yari iki papa si yayo iyo ni topic nini cyane kumenya ya programme yo kumenya impamvu kubera ko mvuze Adamu twese twakomotse muri Adamu umwe ariwe uriya twese twaguyemo ariko tuza kubyukira muri Yesu Kristo ariwe Adamu wa kabiri ni ukuvuga ngo uriya Adamu papa si yiwe ya mbere cyangwa papa si umuntu mwisi nkuko umuntu wese tumurebera muri Adamu kwari ukugira ngo Imana yerekane kamere yayo yo gucungura iyo niyo papasi niyo papasi y'umuntu kuba muri iyi si kuko ino si turimo ntabwo ari yo si ya mbere ok ndagira rero ngo dusubire muri topic yacu ya poligami poligami niyo naringeze aho umugabo yemerewe gushaka abagore benshi icyo kintu ni gute yemerewe gushaka abagore benshi kandi abenshi bagifata nk'icyaha niyo nari ntangiriye aho muri Edeni rero niyo nari mvuze ngo turebe nimba koko ari Imana yunze nde yunze Adamu bombi bakicitwa Adamu mbere yuko Adamu w'umugore yitwa Eva ndango turi kumwe cyane Adamu noneho w'umugore amaze gukora icyaha ese icyo cyaha yakoze ni iki ntabwo ari ukurya ibyo batubwira cyangwa ibyo twahoze twumva ngo yari yitunda runaka kugeza n'ubu nyine abacukumbuzi ntibarigera barimenya benshi bavuga ngo ni epo ngo ni itunda ariko buri munsi si tuyarya hari umuntu urayirya ngo asange ngo yambaye ubusa ni ukuvuga ngo kuko nta Imana yasubiye kandi kurivugaho ni ukuvuga ngo icyaha bakoze ni ubusambanyi reka mbivuge gutyo ni ukuvuga ngo Adamu umugore mbere yuko yitwa Eva yasambanye n'inzoka Bibiliya iratubwira neza mu Balewi ndango ni igice cya 22 ngo ntiyakagire ngo umuntu uzasambana n'iki n'inyamaswa Imana kubivuga nuko yarize ko bishoboka ngo ntiyakagire umugabo ku mugabo bazagira gute bazasambana ariko ubunyine nibyo byuzuye ntiyakagire umugore ku mugore bazagira gute bazasambana ariko ubunyine nibyo byuzuye ntiyakagire umugabo cyangwa umugore uzasambana n'iki n'inyamaswa ariko reka nkubwire mu itangiriro niho byatangiriye umugore bijya batubwira ngo abone itundagira gute Imana ivugira mu buryo bw'imigani kuko tugenda tubibona muri Bibiliya ni ukuvuga ngo Eva mbere yuko ataritwa Eva ariwe Adamu nk'umugore yasambanye n'inzoka amaze gusambana n'inzoka nicyo gihe Kayini kimbuto y'umubi yinjiye muri nde muri Eva cyangwa muri Adamu nk'umugore mbere yuko yitwa nde Eva amaze gukora ubwo busambanyi immediately yereka umugabo amuhezaho abantu bagira ngo amuheza ku itunda no ntabwo amuhezaho ntabwo ari itunda yamuhayeho shaka twumvikanye maze barasambana noneho babzara nde babzara Abeli ni ukuvuga Abeli na Kayini na Masha abantu bize biology ari type nyinshi za Masha zihaba kandi bitwereka yuko abana bashobora kuvuka mu mugoro umwe bavuye muri sources zitandukanye z'abagabo
ibyo nabyo twabivugaho byinshi rero urabona ukuntu satani ibyo imana ivuga ngo ibyo yuze ko nta muntu ushobora kubitoba ariko tubonye nde satani yabaye incarnated cyangwa umwuka wa satani winjiye mu nzoka utandukanyije iki umugambi w'imana cyangwa utandukanyije nde eva cyangwa adamu bombi yuko bitwaga adamu reka mwite eva kuko n'ibyo abantu bamenyere atandukana ibitandukanyije nde adamu na eva No, ibihano babahaye Imana ibwira Adamu wo zarya bikuruhije umugore wo zazara bigize gute nawe bikuruhije kuki kucuya nawe inzoka tuzasubira kandi kugira gute kugendesha amaguru abantu banabimenye inzoka umunde ntabwo yagendaga yikurura ariyo twita serpent cyangwa serpent mbere yuko yitwa snake Nukuvuga ngo yaragendaga yaranavugaga ariko imaze gukora icyaha Imana yambwira ngo uzozugira gute uzozukururisha inda yawe nta kuntu woheza umuntu finisiyo amenyere twabwira umuntu ukunda gukora ikintu runaka aba aricyo umupinisa nacu ahubwo umuheza ikintu kimugora yambwira ngo gutangira none uzozugira iki ubutaka no kuvuga inzoka kera ntabwo yajyaga ubutaka ntabwo yajyaga umusenyi Nukuvuga ngo Iho umuntu waje kuba yarariye icyo abantu bahora bumva ngo nitunda yoba yaramubwiye for example yoba yaramubwiye ku mufano ngo amenyo yawe none arahongoka yose cyangwa kuva none uzamera ibiheri mu kanwa ariko kubera iki yami pointa hejuru y'imibonano ni kubera ko ari wicacari kiri reka mbabwire ikintu kimwe ukuntu icyaha cinjiye mu isi uko bigoye ni nako bigoye kumva ukuntu Kristo yavutse hatariho imibonano hagati y'umugabo n'umugore ibyo twabivugaho ibindi ni ukuvuga ngo rero tubonye ukuntu ko Imana itabuze kuko icyo Imana yuze ntawushobora kugitoba reba nka Isaka reba nka Ibrahimu igihe yahunga nande na Sara kuri Abimeleke yaragiye kumufata nk'umugore wiwe kuko ari indo w'Imana yari yarunze Abimeleke agiye kumufata nk'umugore wiwe kuko Abraham ari ibintu yari yamubwiye agira ngo ni mushiki wiwe ariko ni na mushiki wiwe ariko ibyo ntabwo ushaka kubivugaho ni ukuvuga ngo amaze kumubwira gutyo Abimeleke agiye nyine murabizi kuryamana n'umugore wiwe Imana iramubwira we uriya ni umukozi wanjye ahubwo genda nagusengere kugira gute kugira ngo ubeho ni ukuvuga ngo reba ukuntu Imana yame interveninga vuba ariko mu gihe cya Adamu ntabwo ya intervenize why kubera ko ari icyo yari igamije ariko kuri Abrahamu na Sara kubera ko ari indo w'Imana ninacyo ushobora kuvuga niyo ndoa ya mbere Imana yunganishije niyo restoration cyangwa n'icyo Imana yakoze cya mbere cyo kunganisha umugore n'umugabo ni kuri Abraham kuko yahise intervening reba nko kuri Isaka nawe Isaka ya Imana yamira utira murinda nawe ni ukuvuga ngo icyo Imana yunzira kirinda ariko Adamu ntabwo bivuze ngo Imana ntabwo yari imukunze cyangwa ntabwo yari ishaka kukirinda ahubwo ari cyo yari ishaka ko kiba kugira ngo agire icyo yerekana kuko ariya niho mu mizi y'ibyabayeho byose kuko ari cyo yari ishaka kwerekana kuko ari kamere yayo yari ishaka kwerekana y'agakiza ntakunda agakiza kari kubasha kugaragara hatari w'icyaha ki attractinga ku gakiza kugira ngo kagaragare niyo mpamvu usomye mu byahishuwe ibice 12 ku murongo wa 9 umanutse ngo satana kimarwa gutangwa mu isi ngo ijwi mu ijuru rirenga riravuga ngo ngo agakiza k'Imana karasohoye satana taranagerageza n'umuntu kera agakiza mu ijuru kari kamaze kuvuga gute wagakiza karasohoye ni ukuvuga n'iki kintu Imana yari indirindiriye wow icyaha nikibeho kugira ngo ngaragaze iki agakiza so tugaruke hejuru ya polygamy ni ukuvuga ngo urabona ukuntu Adamu na Eva atari mariage ariko abantu bazaburubiraho ije kuba ari mariage Imana yuze yoba itaratobwe yoba nta muntu n'umwe wabashije kwinjira hagati yabo ariko turabona inzoka yinjiye hagati yabo maze umugambi w'Imana usa nkaho ugiye gutambika ukuntu ariko ari icyo Imana igamije urabona rero bivuga yuko ndango turi kumwe bivuga yuko
Adamu na Eva cya mbere cyo nshaka ko twumva tabwo ari mariage. Tabwo ari Imana yabuze. Tanankwano Adamu yatanze. Tanankwano ubundi wambwira ari kuri zihande. Yarafite ababize icyo nacyo ni kindi kibazo ariko twabivugaho. Nukuvuga ngo Adamu na Eva kuko wambajije wese ngo iko bibiri itatwereka ko yakuyemo hagiye gute tuzita code ribs ni gute imbavu iko atakuyemo imbavu nyinshi nico kibazo arushaka kuvuga ko tubona urubavu rumwe ese tugomba kumenya ese urubavu koko ni urubavu yakoresheje ira ni symbole kwerekana ko ariho byavuye nukuvuga ngo ko kunti torero ryavuye muri Yesu Kristo shaka twumvikane ko kunti torero ryavuye cyangwa umugeni yavuye muri Yesu Kristo kandi bombi bakaba bitiranwa izina rimwe no kuntu Adamu w'umugore avuye muri Adamu w'umugabo bose bitiranwa izina Adamu ukuntu Kristo shaka kunyumve ukuntu Kristo afite abari benshi ariko ababo bari benshi bakitwa umugeni ko kuntu tubibona muri Matayo ibice 28:25 ngo hari wabari bangahe icumi batanu bibipfu n'abandi babanyabwenge ngo barindiriye umugeni barindiriye umukumwe Kristo iriya ni symbole cyangwa iriya ni vision cyangwa kiriya ni kintu cerekana ukuntu Kristo afite abari benshi ariko abo bari benshi bose bitwa iki umugeni kuko tubibona mu byayishuwe aho bibiri tubwira ngo umugeni n'umwana w'intama ni ukuvuga ngo abari naho bo bari benshi b'abanyabwenge bose bitwa iki umugeni nshaka wumve aha naho umugabo n'umugore cyangwa umugore kiki kakoti cyangwa karibu niko tubyita imbavu naho imbavu ari imwe icyo bisobanura icyo bishaka gusobanura hano nuko ari nuko ni symbole ni symbole nuko ari umugeni bisobanura umugeni n'umugabo umwe naho abagore baba benshi ntabwo uvuga ngo abageni banje na abagore benshi ariko ni umugeni ubabonye ntabwo uvuga ngo abageni banje no ni umugeni kaka twumvikane ko kuntu Kristo afite abari benshi ariko bose abitiki umugeni turi ingingo nyinshi zigize umubiri umwe ariko izo ngingo nyinshi zose zitwa iki umugeni sizirimo turi kumvikana ni ukuvuga ngo Pawulo araza arandika neza ari byo abantu benshi bakunda kuvuga usomye mu Bakorinto aravuga ngo buri mugabo wese agire umugore we buri mugabo wese agire umugore we ariko bibira ntabwo ivuga ngo buri mugabo wese agire umugore we umwe none se kuvuga ngo kubera iki itavuze ngo umugabo agire abagore aha ico ni cyo ariko ivuga ngo ugire umugore yego ni kimwe mu bagira benshi nico nza kureba nico tuza kureba plura iyo plurari ya turaza kubireba nuko uvuga ngo igihe tuvuze ngo abagore benshi yego na abagore benshi kuko bibiri atana hamwe yigeze kuvuga ngo tugashaka abagore benshi reka mbaze nkubwire n'ikintu kimwe ayo na ni scientific words polygamy monogamy polyandry polygyny tanaha mu bisanga muri bibiri ayo magambo na magambo yaje ubuvuba ariko ijambo ry'Imana ryahozeho n'ukuvuga ngo twebwe kubivuga mu bwinshi cyangwa ngo umugore umugabo kugira abagore benshi nuko tubibona muri bibiri reka mbaze nsome ikintu kimwe mbere yuko tugera mu zandiko za Paulo reka dusome muri Samweli Samweli wa kabiri Samweli wa kabiri ni Samweli wa kabiri Samweli wa kabiri ni gice cy'18 urumva ku murongo w'8 twumva ukuntu Imana yabwiye Dawidi urumva ku murongo w'8 haravuga ngo shaka twumvikane twese uyu ni Imana yazibwira nde yazibwira Dawidi ngo nguha inzu ya shobuja urumva nguha n'abagore be uva ni ukuvuga ngo Dawidi yarazwe n'abagore bande sinzi niba turi kumvikana ngo nguha inzu ya shobuja ngo nguha n'abagore be baragusegura
kandi kugabira umuryango wa Israeli n'uwa Yuda. Kandi iyo biba byarabaye bike mba narakongereye ibindi. Iki ni igihe Dawidi nyine yifujije umugore murabizi wundi mugabo utaruwe ashaka ku yica umugabo kubera impamvu ze. Maze Imana yari yaramuhaye abagore benshi. Maze Imana iramwe mubwira ngo nimba bo bari barabaye nabo bari barabagore bake. Kubera kutambwiye ngo kongera abandi kugira ngo tumpe mukire. Iyi ni Bibiliya sinzi nimba wasomye. Ngo iyo baje kuba bake wabimbwe sinari kukongera. Sinzi nimba wasomye. Ni Imana yayivuga. Ibwira. Tujane niyo mpamvu navuga tujane. Ni ukuvuga ngo yazibwira Dawidi. Yabwira Dawidi. Ngwiho kuja gusambanya umugore w'uriya mugabo kugira ngo uwo wifuza umugore w'abandi ufite abagore benshi kandi narakuraze n'abagore b'umwami wari uriho nabo ndabakuraga bose nguha inzu ya Israheli iwijo iuja kumbwira ko ibyo ari bikeya sinari kukongera ibindi. Yavuze ibintu cyangwa yavuze abagore zose bikubiyemo kubera ko na act yo Dawidi yari yakoze yari yaryamanye n'umugore utaruhu. Iwo basha kuba bakabo kandi uza abagore yari afite benshi cyane magana. Ariko Imana yambwira tujuru nari kukongera kandi biriya tubwira ngo Dawidi ngo ni umuntu ufite umutima w'Imana. Ni ukuvuga ngo iw'Imana ija kuba yanga poligami ntabwo yari kubwira Daniyeli yuko abo bagore ahubwo upunguzeho. Aho ndirimbwira mubwira ngo ndakongera. Urimo urabibona muri ijoro rero mukagishingiraho kuvuga ngo ntabwo ari to shingiyeho niho ni inzira ituganisha ku mwuzuro w'ibyo dushaka kuvuga kugira ngo turebe ukuntu poligami cyangwa iyo ni point imwe muri point nyinshi. Turaza kureba na Yesu Kristo ibyo yabivuzeho. Turaza kubireba ibyo Paulo yavuzeho. Ni ukuvuga ngo turaza kureba Bibiliya ibyo yagira. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byiza cyane. Kandi abantu bareke kubyumva naho tutarabivuga. None wowe mu ishaka ryawe hagati aho ngaho urapanga kuzoshaka bangahe? Nzashaka ijanye n'ubushake bw'Imana. Ya, no kuvuga ngo ya kubera ko naho ndi kuvuga ngo poligami turaza kureba se nuko ubyuka mu gitondo ukavuga ngo ndashaka abagore 10. Hari byushingira. Hari byushingira. Ntabwo ari ukuvuga gusa kuvogera mu bakobwa b'Imana ngo urapfa gusa kuyorayora utaza uvuye. Nukuvuga ngo hari ibyo ari bigenderwaho kuko byose byanditswe muri Bibiliya. So nukuvuga ngo rero Imana irimo irabwira Dawidi ngo nari kukongera n'abantu benshi cyane. Urumva rero nukuvuga ngo poligami ko turayibona muri Old Testament. Urebye muri Genesis Lameke naho yari mu nzu yande naho yari mu nzu lineage cyangwa mu rubyaro rwa Kaini ari abantu benshi bakunda reka kivugeho. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo kuko umuntu wagaragaye wa mbere ashatse abagore benshi uko yavuye mu nzu ya Kaini ngo ni ikintu kitejejwe. Ariko bakagombye kumenya yuko izi ni raporo twakira muri Bibiliya cyangwa ni Mose wagiye muri vision ni wa reportinze bino bintu byose. Mose ntabwo yabayeho mu gihe cyande mu gihe cya Adamu yaje haciyeho imyaka myinshi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu yabona muri vision kandi Bibiliya yanditswe mu buryo buri summarized kandi imbere ya Lameke imbere y'ababayeho hariho abandi benshi cyane. Ni ukuvuga hariho abandi no mu rubyaro rw'Imana ni benshi bari bagira abagore benshi. Ni ukuvuga ngo tuvuze ngo ni ikintu kitejejwe ni ukuvuga na muzika abantu babyina bazoza bareka kuyibyina kuko abantu benshi kuko abantu ba mbere bayivugije bavuye mu rubyaro rwande rwa Kayini. Nizik yaje no udukorikori byavuye mu ruzaro rwande rwa Kayini. Ni kuvuga ngo nimba ari cyo bagenderaho no kuvuga indirimbo bazabyihorere kuvuza ama instrument bazabyihorere. Ariko ibyo byose ni ku mugambi w'Imana. Ari Imana ishaka kuzuza iciye muri ibyo. Kuko tuyahamagaye intumwa 12 ariko izi muri izo ntumwa 2 kwari uhamagawe waje kuvuza umuhamagaro runaka cyangwa aje gukora ikintu runaka. Urumva rero ni ukuvuga ngo icyo ntikikabe fondasiyo cyangwa igitereko cyo gushingira ku byo bashingiraho kuko ibyo Imana yakoze yabikoze mu buhanga bwayo kandi izi nibyo ishaka kugana nibyo yari iganisha. Ni ukuvuga ngo tugarutse kuri poligami turaza kureba reka mbabwire kino kintu naho kigiye nko gukangana ariko mu
mu bafite ukwemera muri bo nkuko bibiri ratubwira neza muri Matayo bice bitandatu kumurongo wa 44 ngo ntabashobora ngo kuza kuri je batarabanje kwigishwa na data. Nuko uvuga abafite uko kwigishwa muri bo ntabwo bishobora kubakanga kuko nibo. Nuko uvuga ngo Imana mu mwuka mu bwishi ariyo Elohim. Reka mbaze ngarukiraho mbaze ndekiki tubaze tugaruke hano. Nuko uvuga ngo rero Adam Dawidi Imana igira gutera mubwira ngo uzakongera nabandi benshi nari kukongera abandi benshi tumpe mu kire place tubona Salomo umwana we tureba ba Samuel bari bafite iki yarafite abagore babiri ariko Imana ntabwo kandi bose barabakozi b'Imana turabona Yakobo yarafite abagore bane ni babiri hariho Lea nande na Rebeka abagore be maze ibo bonye nabo bagore be barasubira kandi bagira gute bamuha nuguhakwa nukugira gute guharika nukugira nuguharika barasubira kandi bamuheza iki bamuheza umwe muheza umukozi wa amuheza undi baramupermeta yuko babazara nande n'umugabo wabo nabyo biremerwa yarafite abagore bangahe bane Ibrahimu data wo kwizera yari afite abagore bangahe ababiri yari afite nde Sara akagira nande Hagari ariko umukozi mukabyarana nuko uvuga ngo nese yamubyara yabyaranye nawe ariko ari umukozi inde ni kubizi ariko reka turebe uko bibiri bitubwira sivyo kandi kuravuga neza nuko uvuga ngo ni Sara wamufashe aramumuha wakira akubyarire ni jo mugwa babana nawe barabuzarana kumugore n'umugabo ariko hagati nk'ukunti ibibazo bishobora kuvuka mu mugabo n'umugore ufite ku mugabo ufite umugore n'umugabo umwe ni nako ibibazo bishobora kuba hagati y'umugabo umwe ufite abagore benshi urumva ukunti ibibazo bishobora kuvuka mu rugo rw'umugabo ufite abagore benshi ni nako bishobora kuvuka mu mugabo ufite abagore benshi ikibazo kiravuka baramwirukana ariko byose byari ku mugambi w'Imana nabyo urabona nawe yarafite abagore benshi tugarutse kuri Yakobo kwabavuzeho ni benshi cyane rero urabona ukuntu mu isezerano rya kera twagiye tubavuga henshi ukuntu abantu bari bafite iki abagore benshi kandi nta n'umwe Imana yigeze igira gute icyaha ngo ntugire gute ntabwo yabwiye Dawidi ngo ugomba gushaka inani n'ugute mwamuzita ribu urubavu ngo rumwe ariko Imana yababonaga nk'abagore bande buriye ariko ikindi ushobora kuvuga ushobora kugira abagore benshi ariko bose atari umugeni ushobora kugira n'umugore wawe atari umugeni wawe niyo point rero ibyo navyo ni ibindi dushobora kubivugaho atari indowa ku buryo ushaka umugore wawe kandi baranabasengeye ku buryo babita guhabwa umugisha ariko uwo mugisha sinzi aho bakura ni ukuvuga ngo baranabasengeye icyo kintu noneho kirituma gute umuntu ashobora kubana n'umugore we barabasengeye bakabasezeranye byose biva ku isoko ibyo byose biva ku isoko Imana ntabwo ishigikira divorce ntabwo ishigikira divorce turaza kureba ikibazo cyo abantu icyo abayuda n'abandi babaje Yesu Kristo muri Matayo ibice 19 turaza kukigeraho ya ni ukuvuga ngo rero tubonye ukuntu mu isezerano rya kera ukuntu abantu bari bafite iki abagore benshi sinzi nimba turi kumwe bari bafite abagore benshi so Pawulo araza ari byo nasomye reka mpasome bukeya ni muri mu Bakorinto kubera ko nyina abantu baraza kuba nabo babirebaho mu Bakorinto wanta shobora kuvuga se uko uri kubwiriza bino warashatse ikibazo zanacyo cyane ico kibazo muraza kukibazo nta kibazo ariko se Pawulo watumye Timoteyo kuja guhugura ingo yari afite umugore Mm.
ni mu Bakorinto, sorry. Aha. Ni mu Bakorinto ba mbere. Gice cya karindwi utangire ku murongo wa mbere. Avuga ngo ibyerekeye ibyo mwanyandikiye ibyiza nuko umugabo adakora ku mugore. Adakora ku mugore. Ariko kubwo kwirinda gusambana umugabo wese agire uwe mugore agire uwe mu mugore kubwo kwirinda ubusambane agire uwe uwe mugore agire uwe mugore okay wowe hano urimo urashaka kuvuga yuko yanditse umugore umwe yuko icemerero yuko ari umugabo ugomba kugira umugore umwe ko buri mugabo wese agomba kugira umugore umwe sibyo reka tuze turebe hano ibyo Tito yanditse Tito ni gice chambere ku murongo wa gatanu ngo icyatumye ngusiga ikereti no kugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngo ushire abakuru bitorero mu midugudu yose kuko nagutegeka ibyo nokuvuga abagabo batariho umugayo bafite umugore umwe uruva bafite abana bizera kandi bataregwa ko ari nkubaganyi cyangwa ibigande hano noneho turebye tubane yes noneho kugira nyine tutaba distracted nuko hano tubonye noneho kuntu noneho yama bidetermina ngo abakuru bitorero bagira umugore umwe aha noneho reka tugenda hano muri Timoteyo muri Timoteyo wa mbere Timoteyo wa mbere kandebe hano Timoteyo wa mbere igice cya gatatu ya ndango ko turajana yes ya umukuvuga yabo umudiakoni yabo mu bishop urumva nabahagarariye amatorero mu midugudu abayifuza umurimo mwiza urumva ni ikintu umuntu yishakiye wenyine abayifuza ikintu cyiza nuko umwepisikopi akwiriye kuba inyangamugayo no kuba umugabo w'umugore umwe uwo ni Pawulo ngo agomba kuba afite umugore kuko yifujije ikintu cyiza rero muri iryo teraniro nimba umwepisikopi agomba kuba umugabo w'umugore umwe nukuvuga ngo hari abandi muri iryo teraniro bafite abagore benshi kuko hano badeterminye sinziba turi kumvikana rero ni ka exceptionnel umuntu wifujije kuba umubishop nukuvuga ababishop ni titre yo hasi cyane umubishop ni umuntu uri hasi y'umupasiteri umubishop ni umuntu uri hasi ya evangeliste ababita ababishop aya mazina n'abantu bari hasi hamwe n'abadiakoni kuko ntabwo zibarwa muri ministerial gift aho tubona umwevangeliste aho tubona umwarimu aho umwigishwa umwevangeliste umwigisha aho tubona umuprofeti naho tubona n'umupastori ni ukuvuga ngo umubishop ari munsi y'umupasiteri kuko nabahagarariye nabifujije kuba icyo bashaka kuba cyo kubw'impamvu zo kurinda ni ukuvuga ngo ni nk'abarinzi niko nobyita ni nk'abarinzi ni ukuvuga nibyo abantu barwanira ariko ni ibintu byo hasi cyane nabo bakwiriye umugore umwe ariko ntabwo kandi n'umuepisikopi cyangwa umudiakoni cyangwa umubishopu ntabwo babarizwa muri ministerial gift zibazwa muri gift imwe iyo tubona I think ni mu Bakorinto ntabwo bibarizwa ntabwo umubishopu n'umudiakoni biba muri iyo ministerial gift sinzi ukuntu nabisobanura mu rurimi rwacu ariko bari kumva ko barabyumva nye ni ukuvuga ngo ntabwo babamo rero uwo muntu wifuza kuba gutyo agomba kuba afite umugore umwe ariko mu iteraniro ntabwo bivuze ko atari wo abantu bafite abagore benshi sinzi niba turi kumvikana ntabwo bivuze ko hatari wo bafite iki abagore benshi kuko ndashaka nyine dukurikirane munyereka attention nyine
nuko uvuga ngo muri iyo terano bavuga ngo ngomba kugira umugore umwe nuko uvuga ni ikintu wifujije ni impano wifujije ariko ntabwire mu mpano zitanu izo tubona aho tubona umupastori aho tubona umuevangeliste umuepiskopi ntabagabamo ntabagabamo pi niyo mpamvu bavuze ngo ngomba kuba afite iki umugore umwe kubwa impamvu ko turarebaga ariko nuko uvuga ngo hano hari oro polygamy nuko uvuga ngo ba Petero reka mbivugeho Petero yarafite abagore benshi Petero ubwi reka kandi Petero no mwisezerano ni mwisezerano nibitwa tuvuga ni mwisezerano ndibuka neza intumwa Petero nyina baza Yesu Kristo ngo se ngo twebwe twasize byacu ngo tukaba twasize ingo zacu ngo tukaba twasize abagore babuzo tukaba twasize abagore bacu reka ndebe nimba nabisoma nimba na dango nimu ni muri Matayo nimba ndango ni muri Luka 16:16 kugira ngo turebe ibyo twatuvuga ko bishingiye kubyo ijambo ry'Imana muri Luka icyo nari nshaka kuvuga no kuvuga naho ba Petero bamubajije ngo se ngo kuri twe ngo twasize ibintu byose ngo abagore ngo dusiga amazu yacu arababwira ngo hano mwisi umuzahabwa 100-fold muzahabwa 100% no mwijuru muzahabwa ubugingo buhoraho basize abagore babagize ese no kuvuga ngo ba Petero bari basize abagore babo cyo ni kibazo ba Petero bakimara gukurikira Yesu Kristo kubera ko ibyo bari bataye urabizi bararobaga bakoraga biriya byose bamaze kubita kuko abagore bari babonye wow tugiye kuba bakire kandi ba Petero bari bakoze kurusha Yesu Kristo uno mugabo niwe bagiye gukurikira bataye ibintu byose bamaze ba Petero bakurikiye Yesu Kristo abagore nabo batabande batabagabo babo kuko bari babonye uko bameze nk'ibigoryi bataye iki bataye abagabo twari tugiye gukira ariko bakurikiye umuntu utarize umuntu uraho rero niyo mpamvu Paulo yanditse ngo umuntu utarakijijwe igihe ataye umugore cyangwa umugabo agatumuga umugore ntabwo abakibaswe n'itegeko ryo kumva ko atoshaka rero abagore babo bamaze kubata ntabwo basigaye bafunzwe n'iryo tegeko ryo kumva yuko badashaka niyo mpamvu Paulo yabwiye yavuze neza mu Bakorinto ngo se ngo jewe na Barnabas ngo ntabwo tumeze nka Kefa washatse ni ukuvuga ngo Petero yasubiye kandi gushaka abagore bamaze kubata kuko ntabwo yari agifunzwe n'iryo tegeko ni ukuvuga yari afite abagore benshi sinzi niba turi kumvikana noneho bikwereka ko yuko no mu isezerano rya Risha turabibona biriho yuko umuntu ashobora kugira abagore benshi sinzi niba turi kumvikana so rero hano bavuga mu Bakorinto ngo buri muntu wese agomba kugira umugore we ni ukubera kwirinda ubusambanyi ntabwo ari ukuvuga ngo kubera kugira abagore benshi ko ari ikibazo kubera iki Bibiliya ivuga ngo buri muntu wese agira umugore we ntabwo bavuze abagore benshi nuko Kristo naho afite abari benshi ni umuko umwe abo bari bakitwa umugeni so ni ukwerekana ishusho yuko umugeni naho ari abagore benshi umugabo afite abagore benshi still yabita iki umugeni umwe sinzi niba turi kumvikana sinzi niba ari ikindi kibazo nyine wari ushaka kubaza aho ya turimo turakomeza kuganira kandi tugana ku musozo hanyuma ndagira ngo ufate conclusion yo kubijanye na polygamy turacyari kumwe turakomeza tuganire kubijanye n'icyo kintu kuko ndumva ari subject nini cyane
mbese ni ikintu wabwiriza niyinga ryose ni kinini cyane rero ndagira ngo ufate conclusion points yake ya cyane zumvise abantu ebantegenbe okay tuganisha rero ku musozo ndagira ngo duhe conclusion dusoze ikiganiro cyacu ni ukuvuga ko kibazo cya nyuma polygamy cyangwa se monogamy umugabo kuba yashaka abagore benshi cyangwa se umugore ushaka abagabo benshi si cyaha ya uvuze neza nibyo nibyo narindimo ndavuga polygamy cyangwa umugabo kugira abagore benshi si cyaha pe umugore umugabo kugira umugore umwe ntabwo ari cyaha muri bibiliya tanahamwe herekana yuko umugabo agomba kugira umugore umwe gusa tanahamwe herekana yuko umugabo agomba kugira abagore benshi gusa icyo tubona muri bibiliya ni mariage ni ukuvuga ngo ni urukundo hagati y'umugabo n'abagore benshi cyangwa umugabo hagati yiwe n'umugore umwe ni ukuvuga ni ibintu byemewe mu isezerano rya kera birahari twabonye ukuntu Dawidi n'Imana yamubwiye ngo nari kukongera n'abandi tubonye hano mu isezerano risha ukuntu Pawulo ari kuvuga ngo uwifuza kuba uwo muntu nyine mu esikopi nk'uko twabivuze agomba kuba afite umugore umwe ni ukuvuga ntabwo ari abayesikopi gusa bari bagize aba bari bagize iteraniro hari wari w'abapasiteri hari hari w'ibiki hari w'abantu benshi ni ukuvuga muri abo hari hari bari bafite abagore benshi ni ukuvuga hari hari n'abandi bari bafite n'umugore n'umwe hanyuma rekomandasiyo yawe k'inama ugira abantu yego niyihe kimwe icyo nshaka kubwira abantu cyangwa icyo dushaka kuvuga polygamy mu minsi iri imbere urabona ubu nyine harimo abantu bari kugwanya ijambo ry'Imana ivuga ngo mugende mwororoke ubu nyine abantu babagezaho bashakana n'inyamaswa hariho abandi bashakana abagabo ku bandi hariho abandi bashakana abagore ku bandi ariko atari iki ijambo ry'Imana ritubwira kubera ko gasuzuguro n'ibindi reka mbasomere ikintu kiri muri Yesaya Imana ifite gukora ubuvuba ni Yesaya igice cya kane ni prophecy prophecy ni gute twayita ubuhanuzi bufite kuba benshi bari bamenyereye yuko ari umugabo ushaka umugore ariko tugiye kurebaho abagore aribo bazoza banatanga n'inkwano bashaka abagabo so reka dusome hano uwo munsi abagore barindwi bazaja ku mugabo umwe bamubwire bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzaja twiyambika ubwacu ariko duhe kwitirirwa izina ryawe udukize urubwa rw'abantu iri ni isezerano rigomba gusohoza kuko bibiliya iratubwira neza ngo nta jambo ry'Imana rizava mu kanwa kayo ngo rigaruke ridasohoje icyo ryatumweho ni ukuvuga ngo igihe kiraje kandi ntabwo abantu benshi barabyumvaga ngo igihe cya nyuma ngo kizaza ngo aho abagabo barindwi ngo abagore barindwi bazashaka ko ntabwo ari ica nicyo ushaka kumva ntabwo abantu bahita mubwira ngo ni igihe ngo cya nyuma ngo aho kaba ari ica no ni isezerano Imana yasezeranije kubera ko agasuzugura abantu bafite yuko niyo nico biremewe yuko umugore agomba kugira umugabo umwe ibindi babyita ibizaha kuko umugabo afite abagore benshi ko ari icaha kubera ko gasuzuguro hari profesi iriho yuko nono igihe kiraje iho abagore barindwi aha ni barindwi gusa yanditse ariko barenga nabo bazarenga nabo aho bagore icumi mu iteraniro ry'abera bazaza ku mugabo umwe twemerera gusa twikirirwe kuba abagore bawe ariwe mugeni umwe w'umugabo umwe kugira ngo udukure mu rubwa rw'abantu ni ukuvuga ngo igihe kiraje rugorora kuranyumva aho abagore barindwi ntabwo ndi kubihisha na fofo aho abagore barindwi bazoza bazaja ku mugabo umwe n'abarenze barindwi
twemerere gusa twitwe ko turi abagore bawe kandi ntibagishare nibyo tuzaza kureba maybe ntuzabona undi mwanya ese no gutuma umugabo umwe ashobora gukunda abagore barindwi cyangwa barenze n'abarindwi reka mvuge ni jana ariko abo bagore bagasigara bakundana bose izo zonyine bishobora gusa kuba mu mubiri wa Yesu Kristo abashobora kuba muri ubwo buzima n'abantu bizeye Kristo nyakuri n'abantu bahishuriwe kamere yabo mu mana uzagerageze mu bantu batarakira buno butumwa ugerageza kubwira umugore wawe ngo kumugabo umugore usuzugura umugabo igishobora kugarura umugore wawe kikamumanura uzapfe gusa kumubwira ngo mfite gushaka undi mugore ahita yonga kuko aho niho hari pride cyangwa niho hari ubwibone ariko umubiri wa Yesu Kristo urangwa no kwicisha bugufi urangwa n'urukundo reka kubwire ubu nyine statistiquement baratubwira ngo muri isi dufite billions zirindwi zirenga kandi muri iyo billions zirindwi zirenga billions zitanu na ni females zibiri n'andi mapurusa ari hejuru n'abagabo none urambwira ikomoso yavuze ngo ntashaka kubona abagore biyandagaza biyandarika cyangwa prostitution kubera ko ari prostitution kubera ko badafite aba bashaka ntabwo bivuga abantu bose bari muri prostitution ko bataba abadamu ariko se ni bande babashaka nuko polygamy ariyo satanist doctrine yinjizwe mu bantu bumva ko umuntu agomba kugira iki mu buru kandi biratubwira ngo ntashaka kubona prostitute mu mihanda ese abo bose bazagira gute bazakomeza babeho atarazaho kwigisha nyakuri hariho abadamu bakiri n'abato n'abakuru ntabwo bivuze ngo abadamu bato ngo nibo bumva ko bakura imibonano ubundi baranakubwira no muri biology ukuntu imyaka ikomeza kuba myinshi ukuntu abantu bafite imyaka mikuru ni nako santima zigaruka mu bwana ni ukuvuga ngo n'abazehe haba sinshaka kuvuga imyaka ingana gute bose birabareba ni ukuvuga ngo unyine hariho abapfakazi benshi mu moko atandukanye benshi b'imyaka 18 kumanura ugasanga bafunzwe mu kintu kitumvikana ngo yuko batashaka yaba afite imyaka 40 baranakubwira ngo n'igituma umuntu cyane ariko reka mbyihore ni ukuvuga ngo icyo narishaka kuvugaho umugore cyangwa umugabo ntabwo abujijwe gushaka abagore benshi umugabo ntabwo abujijwe gushaka umugore umwe ariko ntabwo bivuze ngo umugabo azoza cyaho aciye hose ngo shaka uriya mugore ntabwo biva muri last ntabwo biva mu kwifuza nabi ngo kuko biratubwira ngo n'uwifuza umugore wa mugenzi wawe uzoba usambanye ni ukuvuga ngo birimo discipline ibyo nabyo bifite amasomo y'ukuntu n'abashaka nabo ntabwo ari ugupfa gusa kubivutamo ni ibintu bifitemo discipline n'ukuntu nk'umugore umwe udapfa gusa kumwivutamo ari ibigendererwaho ya ntabwo wapfa gusa kugenda nawe ubwawe utaramenya kwitunga ngo uratunga abagore batanu ntabwo wambwira ngo unaniwe gutunga umugore umwe ngo uratunga abagore babiri uretse iyi prophecy izaba fulfilled aho bibiliya itubwira ngo abagore bazaza bonyine yishakira umugabo ni ukuvuga waba ufite amafaranga utafite amafaranga kuko bazibeshaho kuko rino sezerano riri hano rizuzuzwa kandi rino sezerano rizuzurizwa mu bana b'imana kuko ijambo ry'imana riza rizeye ku bana b'imana kandi abantu baryumva tuba tubyumva hano hanze ngo igihe cya nyuma ngo abagore barindwi ngo ku mugabo umwe ngo bizaba ari ibihe ngo bikomeye ibintu bimeze gute birakomeye kubera ko batabyumvishije neza ariko ntabwo ari icyaha no mu isezerano rya kera tubona benshi bari bafite n'abarenze barindwi bari bafite magana kandi Imana irababwira nimushaka nabongera ni ikibazo cyiza ngo se ntabwo tuzoba dutandukaniye n'abayisilamu abayisilamu uretse ko bagize na bake ngo bane sinzi n'aho babikuye kugira ngo bagendere kuri abo bane ibe full stop ariko bibiliya ntabwo iduheza limitation ntabwo iduha limitation gusa ukaba ufite capacity yo kuba satisfaire mu buryo bw'imibonano no mu buryo bwa materiel
zizimba turi kumvikana kuko byose biragirirana ni kuvuga ntabwo ari ikintu gusa wivutamo so no kuvuga ngo abigisha yuko umuntu agomba kuba afite gusubaza ruka ya ico narivuze abigisha yuko umugabo agomba kuba gusa afite umugoro umwe taho tubibona muri bibiri kuba umuntu ushaka abagore benshi abahaza izo bifuza bwo munyarwanda tabwo ari umunyarzaha tabwo ari umunyarzaha kuko ari unafite numwe atamuhaza byose sizi niba turi kumvikana ni ukuvuga kugira umugore umwe no kugira benshi iga egal ku kintu kimwe gusuka ukabuba satisfaire ariko kuba ufite numwe ntumuhaza ugasimbukira kuri benshi bizakunaniza ariko kubakiriye ubwiru nyakuni ntabwo bashobora kubikora kuko bagendera ku ijambo ry'Imana ariko ari ababikoze ari n'abafite kubikora kubera ko batarakira ubwiru bw'Imana ariko kugira ngo wakire ubwiru bw'Imana ntabwo ushobora kubikora kuko hari instructions hari ibigendererwa ya kubera ko no mwisezerano rya kera turabireba ukuntu mwisezerano rya kera ukuntu uzasaba kugira n'ubushatsi wa kabiri nimba wa muhahira ibihumbi bitanu bizakomeze kuba ari ibihumbi bitanu tukagabanye nimba ari ibihumbi icumi bizakomeza ari ibihumbi icumi ni ukubera iki hari ubusambanyi bwinshi ni ukubera iki hariho ibyo n'ibyo ni ukubera ko hatariho instruction nziza ijiri ijambo ry'Imana ariko aja kuba hariho ijambo ry'Imana ryerekanye bino yoba abantu bari mu murongo yoba tudafite prostitution yoba tudafite bano bantu biyandarikano abamaraya yoba tutabafite kuko Mose yaravuze ngo sinshaka kubona prostitute mu nzu ya Israeli kandi Israeli ntabwo ari kariya gatsiko twumva ari muri Israeli yo twumva ngo ni ubwoko bw'Imana ngo burinzwe ariko ejo bundi sinzi ukuntu nyine babuteye sinzi ukuntu Imana yarinda ikintu mareke gaterwa ariko iyo ni misunderstanding ariko tuvuga Israeli n'abantu ari bo bwoko bw'Imana n'abantu bitahuye nka Kristo n'abantu bagenda k'Imana ubwayo so ni ukuvuga ngo sinzi nimba nagushubije ya wanshubije ndizera yuko ubutumwa warufite ntubusoza ngo butange bwose nkuko bikwiriye ahubwo twaba duhinye ahangaha dusaba abadukurikira kuri channel yacu kuja muri comments abafite ibibazo abafite gutanga discussion zitandukanye abafite ibipande hari abatabyumva nubwo bibwiriza ugasubira ukabibwiriza ni benshi badashobora kuzumva ntaguciye mu ijambo kandi bose bashingiye kuri Bible ntaguciye mu ijambo ntabwo ijambo ry'Imana riza ngo ryemerwe na buri muntu wese ari abarigenewe niyo mpamvu bibiri riratubwira ngo gituma bamenye ariko ntibashaka kunyumva ngo niyo mpamvu nabatumye mu mwuka w'ubuyobe Imana ngo ibata mu mwuka w'ubuyobe bwayo usomye mu Baroma igice cya mbere ni ukuvuga ngo ari abantu bafunzwe amaso ari abantu bafunzwe amaso y'umwuka amatwi y'umwuka mu buryo twanabivuga ntibabyumve ariko intore z'Imana zahoze mu kiganza cyayo bahoze mu mutima w'Imana vuze umutima w'Imana ntabwo mvuze ngo organe runaka ahubwo ni twe mutima w'Imana tuvuze ngo Imana ituye mu mitima yacu ntabwo tuba tuvuze ngo ituye muri iyo organe umutima w'Imana ni ukuvuga ngo ingingo zawe zose ufite nizo mutima w'Imana kuko ukoze n'Imana ibikoze ubwiye n'Imana ibigiye ni ukuvuga umutima w'Imana ni icyo cyo cyose Imana igutuyemo wowe wese muri organe zawe zose mu yandi magambo organe zawe ni zayo nizo bugu bwayo ni ukuvuga rero abantu bitahuye nka gutyo abantu bazi ko umubiri wa wabo ko ari Yesu Kristo igihe babyumvishije barabyize amin kuko bagendera ku ijambo ry'Imana rivuga urakoze cyane muvandimwe Imana iguhe umugisha ku magambo uvuze ahangaha hanyuma dushimira abadukurikiranye bose twari tuvuze ngo ufite comment ufite igitekerezo ufite ikiganiro ashobora gutanga ku bijanye ni subject kwaba ukongeraho kuri zo yavuze kwaba kuvuga ibijanye nuko iwe abyumva turahari mwaduhamagara nimero zacu ziri hasi aho ngaho muri descriptions murakoze cyane
yanaje ngira ico mvugaho reka nawe agire ico abasezera abantu ya murakoze cyane bavandimwe umuntu ashobora kwibaza kino ni ikintu kwere gikomere kambivugeho ni ikintu cyazanye urujijo ahantu henshi mu buryo nkivuze mu shaka bino bije muri video bino ngiye kuvuga ni ukuvuga ngo ni ikintu uvuze mu buryo buhinye magambo make ariko ni byinshi cyane twari kubivugaho ni byinshi cyane twari kubivuga ariko kuvuga impamvu z'umwanya ariko mwana koze cyane ishimwe media kuba mwanduhaye n'umwanya kugira ngo tuvuge ikiri ku mutima kimwe nkubwira utarizera Yesu Kristo utaritawura uri we ari ibiganiro byinshi dufite inamba zacu bazibaha kugira ngo tuzakomeze tuvugane turazishyiraho urakoze cyane Imana ibahe umugisha urakoze cyane yeah.